Wa mwana, urumva? Iki? Ndakubwiye, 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 umenye. Uri kunyikaragaho mpapa wowe ngutwaye. Shyira mu matwi, wumva umuntu wese uraza hano aje kunyishyuza, ubwo natariyo. Nose umuntu uraba aje kukwishyuza araba afite ikimenyetso kiri kubigaragaza. Inzu turimo ni iy'amadeni gusa. Baza ngo umuntu murimo amafaranga 150,000. Umva, ngiye kwiryamira. Umunsi naza akaba ati mbese ngo uje ariyo umugore, ati ngo wapi, ngo yagiye. Nose ndamumenye, ndamubwirwa niko uwo muntu ko ari kukwishyura? Nawe sinawawe umuntu uje kunyishyura nawe ukamumenya, eh? Eh? Aho avuga isukuri. Umuntu wese uraza simubwira ko utari. Aho atariyo. Eh, ndavuga nyine ko wambwiye ngo ko utari. Ndome gatutu. Eh, Wamenye. Ndari. No. Murajya amadeni mu nzu ndani, ikintu cyo mwatetse ago madeni ubundi muba mwagakuye madeni gatari no kwinjiza. You will move out of this house. Ewe. Bite sha? Ariko bite byawe kutari kunyikiriza sha? Kwinjiza si n'ibirayi byo uri kumbereza. Hari igihe urabibona ko Akunda unyongo ni wa mugabo we, ndaca ndumvana nawe ndadidani icyo nkurimo. Apostle will hear of this. Murampono iswa ariyo. Ndahuriye. Yagiye he? Ari mu nzu, yambwiye ngo mvuge ngo ndahuriye. Ngo? Yambwiye ngo mvuge ngo ndahuriye. Bwira sohoka. Kandi ndahuriye, urazi ukomanga ndahuriye. Yari yambujije ngo umuntu wese uragara hano mvuge ngo ndahuriye, ndahuriye. Hai, nakubwiye ngo uno munsi ndagukubita wewe nakubonye buriya. Sohoka umpe amafaranga yanjye. Uretse ko ndahakwe yambujije ngo ndahuriye. Sohoka umpe amafaranga yanjye, ariko ngo ndaguriyo kandi uriyo. Mvuze ko wavuze ko utariyo none Sohoka arabihakanye. umpe amafaranga yanjye. Ngiye uno munsi ndacura. Arabihakanye pa. Buri gihe wungiza ibintu byinshi. Nakubwiye ati mubwiye ko ndaho utariyo, mubwiye gute? Nasize mubwiye ko utariyo akagumya akakuhamagara. Ikigo ugiye gutuma ndi amafaranga ndagenda afite. Nasi Amafaranga mfite. Arambwiye ngo ndaguriyo, nanjye ndavuga ngo wari wambwiye ngo mvuge ngo utariyo, none ndanabivuze. Imana nabya. Amafaranga yawe gisaza we. Kuko kondi ni no kuga kondi. Wa umushe wa gisaza we ngo ngavana ubwigenge. Kuga kondi wachana. Nasi ndago wari wambwiye ngo mvuge ko uriyo. Ariko ndahamuranyishe wa mushe wa musaza we ubwigenge. Kuga kondi wa musaza. Wowe uri kunkubita, wakishyura amafaranga yawe bikarangira, wakishyura amafaranga y'abandi. Kandi nge gura mu wa gisaza wanyishe ngitwaye ngava hano. Chende ndakwiga kondi Nasi kondi. uri kunkubita n'uyu kuri mideni, njye ngura imideni ko njye mvuze ko uriyo. Wa musaza we nzakwica nyamara. Kandi akucha wachana unyamara. Numva bari kukujijisha, ari kunkubita, ari kukujijisha. Iki gisaza ndakubwiye ngo nje wamberesha amafaranga yanjye wa gisaza we nge ngitahira. Nyine urumva uzaza akanyesura. Uraza akagira ute? Uwahumura ugaka nimugoroba bose amafaranga nayabonye. Ndabona yabonye itarangiye. Wowe ntamake wirakare. Sha. Ndo wayambere koko. Kagenda ndagaruka nimugoroba nzabe nasanga amafaranga yanjye wayabonye wa musaza we. Ngo kunaga ngo ni umuntu. Oh my God! Wow! Nakubwira ati umuntu wese uraza uri hano mu nzu mbwe kuko ndaho ko ndadahari. None Mbwe ko mbari gute? None ndondonge. Umuntu waza wese, haba umwana, haba umugabo, haba umukuru, mbwe ko ndadahari. Haba umwana, haba umugabo, haba umukuru, abagore bo mvuge ko uriyo. Cyashaka mbwe ko tunda haba umwana, haba umukuru, haba umugabo, haba n'umugore, mbwe ko natariyo. Eh, bose ndavuga ko utari. Gimarimara ndamucinya. None Umuntu wese uraza mbwe ko ndadahari, ko niryamiye, ko nagiye. Uwo ari we wese. Eh. Eh. Mbwe gicucu. Reka mbe ndiyotera agacucu. You will move out of this house. Madama gukundagura umuntu wose uragaruka ndanuko ndirwa ndanavuga nawe babirasohoka uje no kwiyenda. Muraho, uraho. You will move out of this house. Mbere. Eh. Hano saba ko ari jonjori. Kubera iki? Eh. Kubera iki? Nyine mba njya kumureba. Hano ni kwa Rujonjori. Nawe uri umwana we? Rahira, werukaho kera ndi kuguterura. Warakuze. Narakuze. Nose hariya ko mushaka? Yavuze ngo ndaga ariyo yagiye. Uzi ukuntu nari mukumbuye? Nyine ngewe ndi mushiki we, ndi shangazi wawe. Uri shangazi? Oya, ubwo kubera ko waba uri shangazi kandi damundu uragera hano uraburiye katarabariye. Ndagarabariyo. Ndawe ndahuri. N'ukuntu naturutse, n'ukuntu nagiye amasaha n'amasaha. Mvuye guca mu yindi ndara, nari mukumbuye, nari nje kumusura. Itegeko iyo ryatanzwe babaga yambujije ndamundu uri hano imva yabyutse aragenda ndawe. Kugira wayibika. Oya, ndakindu yavuze icacu cose ndakindu kiri kugera hano. Mfite n'udufaranga ndaguha kumubikira. Ndakindu kiri kugera hano. Ndacyo. Ariko mana, noneho ndumiwe. Niyo waba urinde ya Mbese ubwo nayisubizeyo? Nta muntu bagamo hano, ni njyewe iyo gusa yagiye. Ubwo nyisubizeyo? Ingi. Nino mvukire. None siko yambujije inshi zose zo maze kurya, uzi ngo ngiye gushobora kurya izindi nshi ngizo maze kurya. Ujiriye se wakoze iki? Bishakira iki se ndano ndahuriye. Ndi kumva ibyanya ari birebire rero, kandi nyisubizeyo. Ndaye. Umusubize. Ndamubwira. Irú ọmọ wo wá rèé torí Ọlọ́run? Pa. Basha. Hari umuntu uvuje kutureba undi, ndavuga ngo ndaguriye. Kare umuntu wumvise usanga ngaho nzi ninde? Ni umuntu umukecuru uvuje kukureba ngo nyitwa nduza, umukecuru uvuje kuvuga ngo urishangazi we nyine wambaye ikinduza. Ngo ndishanga nyine ni shangazi, ngo muravukana, yambaye ikinduza. Yavuga ngo yitwa nde? Ikirumbi. Nduza yitwa Nyiragipfoma. Adukomana, adukomana wakana uri gucu ndakira icyo mazanye. Azanye imvukira azanye ngo n'amafaranga go kuguhereza. Ngumva kandi ngo se. Uzi ndi wundi wambujije kuzajya ndavuga ko uriyo nawe uzajya uravuga ibintu bishira mu mutwe. Ndakuntu waba mu sura ugasanga turasa. Mbese. Ari umuntu basi batandukanye. Muva ari musa, umuntu muva wabuze musa. kusuda n'utuzana imvukire. Uzanye imvukira, ariko wambwiga ikiragira hano cyose mvuge ko utahari. Ndakureba, dore hano magufure ukabona nyine ugiye turahonde nyine nakubwiye ati ngo. Ariko nibwo yakata. Nibwo yakata. Mugati mugati nagako ahantu rukange rukanga vuba ewe cyana we. Nakubwiye ati ngo ndagura umuntu uza kunyishyuza mugati uko nyine uryamira, none asubije mana nagiye vuba muzana. Yewe pa, nsanze yuriye moto iramutwara aragenda. Aragiye. Arasubiye kandi moto ziri nsanze ndayibura. Ariko byose niwo bikoze none. Adagara wa mwewe ndi ndavuga hano ko umuntu ari uzajya uravuga ibintu byibuke. Tumaze iminsi ingahe tutajya? Iminsi zo tumaze si ubundi ko ari wowe bireba, ni njye wowe bireba. Dore uriya ni watugaburiraga, tumaze iminsi ndetse kujya aranaribye none ndamushubije. Wowe wabizanye ngo none ubu bishe ngo umuntu wese uraza kundeba, none ndondongera kumusubizayo kuvuze ubwo nagaruka ndondongera naza n'ubundi ndondongera. Mbasi nawe uriho umuntu uje kutwisuza n'uje kudusura, eh? None ndareba. None wose uraza kuko atari kureke kuryama. Nanjye ubwo nditegereza umuntu wese uraza ndahita mbivuga. Watana uri igitsutsu. Umuntu wese uraza ngabona asa n'umuntu utaje kutwishyuza. Puta kawe. Ndaba ndi kubireba. Icyo kirimo ari manguru. Iyo ubimbwira twara abagore bone ndabareka bakinjira, ubwo niyo yaba ari umugore cyangwa umugabo nkabona ari umwizerwa ndamureka. Jesus is Ngo noneho Lord. wono ndamureka. I don't want peace. I want problems always. Sibijyaga amafaranga y'abandi. Nta muntu ujya gutwanya ngo apfe guhera. Nyura hano, nyura, nyura wowe uraha. Gukubitira urugi wowe uri gukubitira. Ndi wirirwa uranzuhuza, ndi wirirwa uranzuhuza ikinzanye ndakizi, ndi wirirwa uranzuhuza. Urugi iwacu waragwubatse. Nguraho umunwa ahubwo iswa ariyo, iswa ariyo. Bwirire vuba. Ndahuriyo. Bwira vuba mwa. Kandi ndahuriyo. Si ubundi hano habaye ikihe kibazo? Ikibazo cyabaye nuko ari wowe uzi kutuzindukira ngo umwaka wagira ngo ari ikintu tuje kutwishyura. Ndahuriye se ibintu ugiye kumbwira? Kubera iki? Siniki iki cyatumye ngwizera ni ubuhoro uri kumushakira. Njye ni ubuhoro, ibintu byanjye byose aba ari ubuhoro, ndi mwere, ndumva njye ndi ubuhoro, mbese ngenzwa n'amahoro. Birinduka ndebe. Ndi ubuhoro Ino koti igura kangahe? Mbabarira, mba ndi inzuka. Ino koti igura kangahe? Nibyo, nibyo. Nyorera, ndi kukungira. Gira ngo mubwire rero. Kumubwira si wahinze. Kandi ushobora gusanga bigufitiye akamaro. Eh, oya. Narebe nyine kanze nigendere, ushobora gusanga bigufitiye akamaro. Ufite mukubwirira ubundi yanambwiye ngo manze ndebe umuntu ubu, kandi ndi kubona ubwizwa n'ubuhoro buke. Terebye neza. Papa, papa, bari kugushaka. Irú ọmọ wo wá rèé torí Ọlọ́run? 200,000 byanjye mbite mbibona hano kano kanya, gira vuba vuba. Muvugane njye. Uri kujya he? Nsigaye amafaranga ngo ngurime. Vayo hano. Muvugane njye maze kuyi. Jya hano. Banta we. Hasi rero ndavuga. Papa wagariye yenyine. Ibyabaye kuri siko nawe nibyo byakuba. Oya, papa, amafaranga yawe barabisangiye nyine na. Guraho umunwa. Amafaranga yanjye. Amafaranga yanjye. Amafaranga yanjye. Gusaza kino kirashaje. Papa watanga amafaranga. Urama amafaranga yanjye. Urama amafaranga yanjye. Urama amafaranga yanjye. Naraguwe twarasanze. Oya, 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 umva. Nawe uri mukuru, nawe uri mukuru, nawe uri mukuru. Gira vuba vuba. Umusore nawe uri niwe wakajya kwishyura ideni rya papa wawe. Rega, ari kujya kurifata se mwari muri hamwe? Mwari muri hamwe? Eh? Mwari muri hamwe? Mumba amafaranga. Umuntu w'umugabo ararira. Ego data we, bitangira n'ibitotsi, reka njye kuryama. Gira vuba. Garuka hano. Ngize ibitotsi. Vayo, vayo. Ai wewe. Icara aha, icara aha. Ndaza mundi mugarame. Mumbwire. Amafaranga njye ndagabona gute? Amafaranga ndagabona gute? Nzo kwiharazwa muri kujya amafaranga y'abantu, njyewe naje. Ndabajya kanje. Cyane kandi ukurura kandi uri umusore. Wowe uri kurira kandi uri umusaza, kandi unari papa uri kuririra imbere y'umwana wawe. You will move out of this house. Sugume ugira uri kuri njyewe nibwo ruri kuri papa.